ubwo se ahubwo icya mbere gihari ubibwirwa n'iki katari uwawe yego cyane cyane wabibwirwa n'iki katari uwawe kuko icya mbere wazanye umudamu aza nta mwana ahetse umwana awambira mu byari iwawe kabira nasha nimushaka mu byari umwana umwe cyangwa babiri ubwirwa n'iki katari uwawe buriya Bora none barupe. Yego. Ufite so cyangwa nta uhari? Ufite. Ari aracyariho. Buri uzi ko so ashaka kukwitanga umwana wanje niyo so Ruberi ari kutari umuhungu wiwe. Yego. Umubyeyi umubyeyi umugore wabyaye numenya se w'umwana. Eh. Buriya se w'umwana amenywa n'umugore wa mubyaye. Sasa niko nguma kugenda. Eh? Ni hame na nibyo ni hame. None se icyambere ka tujye mu ba nko mu babashyigiranye basezeranye musezeranye ivanga mutungo rusange muri wa mutungo rusange ro musezeranye nisha nyashaka yabari n'imbeba yaje mu ivarisi yiwe iyo mbeba nayo mwayigabana nayo ni umutungo musangiye bwasangiye urabyumva hanyuma tuvuge nimba Claude najyaga mfata imyenda nkayitiza n'urugero harabona tizaga imyenda babasore inshuti zanjye sinzongera kubikora kubera ko icya mbere nabikoraga nkanjye ariko noneho haje uwo dusangiye ya makote na costume buriya mba nyisangiye n'umudamu wabyumvise costume yanjye cyangwa costume yawe Ruberi yagiye uzaba warongoye umudamu muzaba muyisangiye azaba yifiteho azaba afite ipantaro nawe azaba afite ikote nawe ufite ipantaro cyangwa afite ipantaro cyangwa ufite ikote kubera ni 50 kuri 50 nta kintu kiba kigomba gusohoka mu rugo umugore atabizi cyangwa umugabo atabizi bo yaramuryaga platine yaramuryaga na Olivia akamurya ariko noneho amakuru nakirengo Olivier yabuze ubushobozi abwira Olivia ko nta bushobozi afite bwo kutunga umugore noneho kubura bwa bushobozi platine we yarafite umunyu we yarafite umunyu n'isukari bituma noneho ubwo mvuga umunyu n'isukari yarafite ku ikofi yarafite ku ikofi bituma noneho patini ashingiranwa na Olivier ni ikintu gikomeye cyane rero bivuze iki kuba umwana yavukira mu rugo ntabwo ari ikibazo ikibazo nuwagiye kugikorera hanze icyaha Imana ikibara ku wagikoreye hanze ariko Imana ntikibara ku mwana wavutse yego Nuko gahunda zazimeze. Nuko zimeze. Eh? Cyane bikomeye. So uruva Platini na Olivier bose barasambanaga. Na Olivier bose barasambanaga. Bamusambanyaga bose. Bakamukura iwabo igihe yaratwite. Platini niwe wo gushimirwa. Naho ndi wamubwiye ngo nta bushobozi mfite, ubwo bushobozi atagize rero ntabwo yaragize icyo ntabwo yarafite icyo gihe. Ariko ngo nimba bivuze agomba kwita ku mwana aho. Mbo ibyo ngibyo ni rushenye. Ubu ni rushenye abashaka gusenya urugo ko atabivuze mbere yuko se umukobwa ajya gushaka akaba bivuga ubu ngubu ni ukubera iki urumva ubu ni rushenye rero niba atari rushenye nibwira yuko uwo ngo ahubwo ashobora gusenya urugo ahubwo bazacunge neza no mu gihe Platini yaba dahari uwo yaza akinjira aramutse akiri kumwe na Olivier neza babyumvana neza kimwe so urumva uwo yaza agateramo bose nabasambanye barasambanaga usibye imbabazi z'Imana gusa zahaba ariko urumva kandi Olivier niwe wenyine ufite urufunguzo ruvuga ngo umwana ni wa Platini niwe wanyitayeho kwa muganga niwe wa isombi niwe waguze ibinono bijya mu isombi niwe wakoze buri kimwe cyose so urumva rero kwa muganga niwe wishyuye buri kimwe cyose niwe wareze umwana niwe umwana yanditse umwirangame kandi bibwira ko kugeza uyu munsi wa none umwana ari mwirangame imerere umwana asigaye yandikirwa kwa muganga kivuka cyane wabyumvise rero nuko bimeze nigeze numva yakoze agashya katari keza aho yahamagaye Platini ngo barabibye ngo baracucuye ngo nta kintu kimwe gihari Platini yatse imodoka yiruka ngo niba yarari kwari yakuru ngo yatse imodoka yiruka ageze mu rugo ngo asanga ibintu byose n'ibizima birahari n'ibitaraga
muzamu ngo aramubwira umukozi ngo aramubwira ati yakubeshye mabuja nyirabuja ati we wa mukozi we bitebya atari ko mabuja uragira ngo nange nzagushyira ku Rwanda ibigabo byanzaga hano byose umugabo ari hanze so urumva rero izo ni inkuru tubona kuri iyo mihanda eh ari yana nari yakuru ariko ni mwiza ari yakuru ni mwiza se rase ari muri eh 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 neza eh uriya mukobwa nawe uriya si wa undi wagabye inka honorable bamoriki niwa senye se platini niwa musenye si umbwiye se ngo haruko bajyaga ngo gahunda technique nizere ko gahunda zimeze fresh nizere ko ari amahoro nta kibazo gihari natwe turakomeye nta kibazo dufite wowe utameze neza ihangane nta kundi byagenda n'ubuzima pasta umeze neza turashimye imana Atiwaza mufite karibu kandi turakwishimiye yego murakoze kuma karibu nange nishimiye ko mwayakiriye murakoze no mugisha w'Imana ya umushitsi no mugisha Abraham yakiri abamarayika tanzi ko ari abamarayika bamubiramo kubona urubyaro ndero yakiriye umushitsi hari abashitsi b'umugisha ariko hari n'abashitsi b'umuvumo abashitsi bose siko ari babonye umugisha Yego. Yego. Ndumuye shawe iki ndumushitsi wikize. Uri umushitsi wo gushaka wo kuvumbura. Uri umuhigi uri murahiga kugira ngo uvumbure ugire ibyo uvumbura. Ntabwo wangendereye kubera ko nkunda cyangwa ugize gute waje guhinga kugira ngo uzisarurire. Kandi ubushyize mu buse ubu ngubu abantu bari Kigali nkaza nibura nkifuza kuganira nawe ubwo nuko nkwanga uko biri kose byagaze iruta byabuze byagaze iruta byabuze buryo kugira ngo uburi byo kurya no kuba waba ufite ibiryo bigaze afaza ari wabishyushya uko biruka birya uko biri kuruta uko wabibura mu biri buri we rero haraburuta Ngubyagaze iruta byabuze byagaze iruta byabuze harimo ukunta karekano allo sorry gato ndi mu kiganiro ndaje mbavugishe okay sawa okay nta kibazo mushatse buretse ndahita mabwiye sawa wifuza ko dukora ikiganiro Chagua guruka mbere ngabamwece gahunda. Aturuka kure se. Aturuka kure. Nabundi paste nzano guko nagukunze. Akoze. Nuka bayi yagaze rutabyabuze. Ariko paste niki kintu kijya kituma uwaho ushobora kubaho mu buzima utishimye cyangwa ukaba warakara. Omwe aho wese cyangwa umuntu usanga kuba hafi kuko hari giye bahura no muntu mu nzira akakubwira nabi nzira we no mu nzira ari ku uwo mu rugo we uwo mu muryango w'abari mu muryango umuntu kuba hafi ako buri umuntu babaza ku rutonde no umuntu mukundana ntuzababaza umukunzi wawe cyangwa kubabaza kuko buri urukundo rurababaza runaryana Uwo barugira bakomoye ku rukundo akosha baraka wa arube wahamba baribuka komeza ikigando cyangwa turi mu kigando urasa nakomoye ku rukundo none se uwo ndumusore ndumusaza ndumuki hari umugore ubona muri urugo none se ubwo se ubabare nakomoye mu rukundo mu rushako kandi nyine twe tuba turi kuganira mu kiganiro turi kuganira nibigomba kubamo nyine Sawa. Sawa nta kibazo ubwo twanzike. Niko karamye.
rero ibi ububabare wakuye mu rukundo hari ikintu bujya bugumaje cyabo kwigisha ntacyo bwamarira ahubwo bwamaye inyigisho bwamaye inyigisho buriya hari ijambo rimfasha ngo bavuga ngo mwami si bo bazinjira mu bwami bw'Imana rero buriya umuntu kubwira ngo sheri shushu bebe mugabo mwiza mugore mwiza hani ibiki rutwa no kuyavuga ngo Claude niyo nzima makuru yawe kuko n'undi buzasigara witwa Claude cyangwa ubusigara zitwa Robert buriya rero amazina mahararano akamara so icyo binyigisha rero nuko byanyigishe kumenya umuntu ni iki umuntu ni munini cyane uburyo umuntu ntushobora no kumufatisha Kigali yose ngo muhuze na Kigali bikunde umuntu aruta Kigali aruta n'u Rwanda ubugari bw'umuntu buruta u Rwanda yego niko warusanzwe bizise cyangwa nawe wari mu bantu buriya ngo umuntu mwiza abazi ko n'abantu bose ari beza umuntu ugira umutima mwiza abazi ko bose bagira umutima mwiza nawe wari muri abo bantu bazi yuko nta gihe mucyapfa kuva ku muntu ku buryo nyine iyo kinabaye utungurwa cyane bikagusigira n'indi ngaruka yindi bitewe n'uko habaye ikintu utari witeze nuko mbibona rwose nuko uko bivuze niko biri ushobora kwizera umuntu ukatuma rwose ukagira n'ibyo wahagarika bindi ariko ukazatungurwa n'imvugo ye so rero ibyo ni kimwe mu bintu bituma umuntu ashobora kwibaza ni kimwe mu bintu bituma ukiri iyo ugitangira utangira uzi ko ibintu byose ari amahoro abantu bose bavuga bati amahoro ariko iyo ugeze hagati hari intambwe uteye kuri bo uhinduka umwanzi muri bo bamwe baragushima abandi bakakugaya bakakunenga bakakwita uko bashaka amazina atandukanye ibintu nk'ibyo kubera ishyari n'iribi rero umurundi we yaririmbye indirimbo aravuga ngo kubana n'umubeshyi wabana n'umurozi kuko umurozi ugira uburyo ushobora kuvuga ati uburoza butegera hariya mboreka ngire nzajya nyura hariya ariko umubeshyi umubeshyi ni ikintu gikomeye cyane mba neza ibyawe byitamitswemo n'abantu niba mbyumva neza witambitswe n'abantu nawe ibyawe ni uko buse wowe ugira ngo ibyawe n'abantu babibamo nta bitabamo abantu abantu bashobora kuba mu byiza bashobora no kuba mu bibi nta bitabamo abantu rero ibyiza babibamo n'ibibi babibamo ariko ibyinshi ni ibiberwa ibyinshi abenshi baba mu bibi aba mu byiza nibo bake yego none hari ikosa ujya wishinja mu bantu winjije mu buzima bwawe ahashize hawe mu mateka yawe atuma umva ubayeho utari utavivuze muko byagakwiye abantu bya wicuza binjije mu buzima batari ngombwa cyane bikomeye cyane cyanditse cyane ase ko ndi bitangira ryari ku buryo umuntu abinshuti yawe akinjira mu muryango akagera ubwo kwinjirira wowe n'umugore wawe bigenda bite cyangwa uwo muntu bamuhaye icyizere kingana gite ku buryo yinjira aho ngaha akagira n'umugore hari umugore ufite koko rupe ubwo cyo ahubwo ivuga uti bitangira bite kugeza igihe umuntu ashobora kwinjira mu muryango hagati y'umugabo n'umugore akangiza umuryango ahubwo buriya rero baca umugari mu kinyarwanda ngo uwo mutagendanye ntamenye ingendo yawe uwo mutasangiye ntamenye uko urya uwo mutaryamanye ntamenye uko kuryama waba ugona waba utagona ntakubara waba uryama ugaramye waba uryama wubitsinda waba uryamira urubavu ntiyabimenya mutaryamanye so bivuze iki rero icyo nenda kuvuga ni uko abantu mu bandi baragoranye cyane biragoye kugira ngo umenye ngo ninde wita inshuti ninde utashobora kwita inshuti ninde wabitse ibanga ninde utabitse ibanga rero muri abo base hagati aho bibiliya iravuga ngo n'umugore washatse ntukamwizere bibiliya ivuga ko n'umugore washatse buri utamwizera ikose bibiliya byanditse cyangwa ivuga ko uwizera umuntu
umwana w'umuntu wizera umwana w'umuntu avumwe bibiliya umwana bibiliya yo ngo numugore washase numugore mubana ntukamwizera niki byandika cyane cyane kuba byabigoye se niba nabiri yivuga iki se wagize ngo ubu inzu y'umugore n'umugabo nindusohora amabanga yabo si bose umugore agenda akagana n'umugore mugenzi ngo ni inshuti yiwe ya nshuti ikabibwira indi nshuti yayo ya nshuti yanayo ikabibwira ati uburyo uzi urugo rwo kwa Ruberi ati zirara zishya tikana kambwira ibi n'ibi numva ndumiwe ni inshuti y'umugore we cyangwa ni inshuti y'umugabo we ibyo byose rero bituruka kuki bituruka kutagira ibanga ry'urugo udafite ibanga ry'urugo n'uryumva hanze ntukarenganye uwo waribwiye umuntu mwegeze kubwira undi ngo yeba bawe yigeze guhura n'undi aravuga ngo maze igihe kirekire cyane ngushaka pengo narakubuze undatese wamburiye konjya mboneka ati buriya cyagiye ntabwo cyari igihe ko duhura atahubwo igihe cyo guhura cyari kingiki undatumva ngiye kukubitsa ibanga nturimene undavuga tumva nkubwira nawe nyiraryo ryakunaniye gyewe nige uri buri bike kandi nawe nyiraryo ryamunaniye kuri bika cyo kino cyumvise nawe nyiraryo ryakunaniye kuryibikira umaze igihe ushaka kugira ngo umbwire ibiri ku mutima wawe umbwire ibanga ryawe none gye urumva zari bika koko cyo kino cyumvise rero buriya ngubitse mu ndimbwa ntimwiba niko umunyarwanda yavuze ubitse mu nda imbwa ntimwiba undi nawe arongera avuga ngo utaze mu nda atarora ibiboze wabyumvise utaze mu nda atarura ibihozo ariko hirya y'ibyo inshuti zari za kera byose mbona nta nshuti zikibaho no kuri kandi sinkubeshye nta nshuti zikibaho inshuti murasangira nti mwarasa Padiri Alex Kagame yari yavuze ngo inshuti muragendana ntigusiga murasangira ntigucure wayibitsi banga nirimene so iyo musangiye ntigucura iyo yibikije ibanga ntabwo irimena niyo mugendanye ntigusiga rero izubuzo namaramuko namaronko idafite ikiguca ntabwo rwose mwacana imbizi rero icyo navuga cyo kubyiki gihe inshuti z'iki gihe rwose zisubireho navuga ngo zisubireho harundi muntu mukundana kuko hari cyumuha akakubwira ngo ndagukunda kuko hari cyumuha utagira cyumuha ubwo icyo gena message ntiwayibona ikuramutsa cyangwa wiriwute ubugorobye bute ugira ijoro ryiza ariko uzarebe kenshi akenshi ibibazo abantu uzahura nabyo uzi ko umuntu mushobora kuba amaze amezi atanu mutavugana atakuvugisha atagusuhuza akazakubwira ngo wangurije amafaranga ko mfite ikibazo wabyumvise cyangwa umuntu wenda mukamuherukana mwigana hagashira imyaka nk'ita 5 ntawubonana n'undi kataya kubona kuri WhatsApp utaragiraga nimero ye kujya kubona ashakishije nimero za kukibi ni cyiza kujya kubona akurungikiye invitation kandi imyaka 5 irashize kandi yarazi kuhari yumvaga kuhari ntigeza gusuhuza ntigeza yishakishaga gusuhuza ariko kuko afite ikibazo arashaka kugira ngo aguhe invitation ntimusanzwe muvugana mbo hari abantu birashoboka hari abantu batagira za telefone umuntu akaba yafata urugendo akazana akashaka invitation agafata urugendo buri hari ikintu gihuza abantu n'ubukwe gushyingira no gushyingura buri byo bintu bitatu nyirizina cyane cyane nibyo bihuza abantu kuko gushyingira bikura umuntu muri Amerika bikamuzana i Kigali agataha ubukwe bw'umuvandimwe cyangwa bwa famiye ye urupfu rukura umuntu muri Australia rukamuzana i Kigali ibyo maze kubibona kenshi urabyumva rero je mfite famiye umwe muri bo oya babiri muri bo da nibo bigeze kujya bagerageza umwe muri bo na abana be bo bakunda bajyaga bakunda kuza umuntu akatega indege kujya guhamba umuntu kandi atarayiteza amusanga mu bitaro
wabyumvise rimwe na rimwe aho ushobora gusanga umuntu agapfa azize kutitabgaho ariko yamara gupfa ugasanga umuntu ateze indege cyo kintu cyumvise gusa uribaza wowe ni ikibazo gikomeye cyane eh rero urukundo rwabeshi rwarakonje urukundo ntirukibaho aho umwe inshuti mwicarana neza ku ntebe ishobora kukugambanira neza ngo bye eh umuntu musangira mugira gute mwaryamana mura mugira gute ibintu nk'ibyo akavuga ati eh akakugambanira rero urukundo rwabeshi rwarakonje reka dusaba imana ahubwo isubize ku murongo abantu bisubireho bahinduke bahinduke bundi bushyashye ari ku rukundo rwarakonje yego urukundo rw'abantu rwarakonje pase yuvuze utyo ko umuntu ahitavumba nta kizere gihari cyo kuzongera gushaka ubwo navuze muri rusange ntabwo navuze ku mibande y'urushako gusa navuze muri rusange navuze mu miryango base wabo wabantu abana babo ababyeyi babo banyirarume babo ibintu nk'ibyo ariko gushaka byo gushaka nzashaka nase nzaguma gutya nzashaka yego nzashaka kuri kamera uvuze ko n'umugore wawe utagomba kumwizera se uzashaka ni bibiri bivuze ntabwo ari jewe ni bibiri bivuze ni bivuga ngo n'umugore washe n'umugore washa n'umugore muryamana ntukamwizere ariko urumva tugiye muri ibyo ntitwakizerana ariko kwizerana ni ngombwa tugomba kwizera bibiliya rega ni inyanja abantu bogamo bibiliya ko numva itazi kinyarwanda bibiliya uzi bibiliya Ezekiyeli 17 18 haravuga ngo ngo kandi yasuzuguye indahiro yakore imbere y'Imana n'abantu ngo kandi yari yamanitse akaboko ntazarukuka bibiliya nikivuga none se urumva barukuka bangana iki baba ari bake cyane abamanitse amaboko bangana iki se twari benshi ngo kandi yasuzuguye indahiro yakoreye imbere y'Imana n'abantu kandi yari yamanitse akaboko ntazarukuka nawe wumva iryo jambo muri Ezekiyeli none se paste reka nkubaze yurebye imibanire y'iki gihe mu ngo kare mibanire niki cyo cyakigora kwakira ibintu muri iki gihe muri babiri bashakana hari ushaka afite umutima wo gushaka kubaka hari n'undi ubufite umutima w'amaraha gusohoka kugira gute kandi hari abantu aza ubona hari abantu bakunda gusohoka hari abantu bakunda amaraha bakunda kumucanga bakunda kugisenyi bakunda kukibuye bakunda kuri muhazi bakunda za ntuza za ayayayayaya sana bakunda muri pariki beshi nana avuga ati mu mwaka tuzihe igihe runaka ahubwo bikaba akumva ko ikije kandi ubwo icyo gihe rimwe nari musanga arabanyabukode bakodesha inzu babamo usanga abana bakeneye kwiga ejo ugiye cya minivari cyagira ugasanga byabaye ibibazo ejo ugasanga nta n'inzu bagira ariko amafaranga yo gusohoka umugore akaba ya stress umugabo ati ndashaka gusohoka ndashaka gusohoka urabyumva neza yabona igitenge cy'ibihumbi 150 kandi akacyamaye umuturanyi ati eh ati nabo igitenge ati buta kingurira mbese ati ntuzongeye kuvugisha sindi umugore wawe urabyumvise ibyo byose rero mu bisenyi ngo nibyo byose byazabamo naye byabamo nibyo byose byabamo ari umushuti wawe uragira bikamugendera bityo umwe babiri batatu bane se cyangwa batanu barahari benshi ariko akavura karaguye hagataho duhindure location turimo kugira ngo imvura itaza kugira ibyo yangiza turi gukoresha ubundi rero dukomeze ikiganiro pastor wari kumbwira ko ufite ishuti zawe rwose byabayeho agapfa n'umugore gusohoka so kavigatuma mugore afati ya mbere cyangwa umugabo bigatuma nyina urugo rwabo rusenyuka priya amaraha nayo mbo ari amaraha nayo ya asenya urugo kuko umwe ashobora kuba byemera atabyemera so aho kugira ngo abantu bubake ugasanga aho umwe mubashakanye
we akeneye amaraha hari n'abandi bakunda kuba mu tubari ugasanga ni mu tubari ikiganiro ni mu tubari ugasanga agize ikigare muri ikigare ni kibi cyane Albert ikigare ugasanga agize ikigare cy'abadamu bagenzi be swati warakijijwe ariko uragenda n'abantu batakijijwe nibinjira mu tubari rero amabi bari bwinjiremo nawe ni uri bugemo kuko ngo ugendana nande wicarana nande biravuga ngo mbese aho mu byurya wubaha Imana mu byukora wubaha Imana tekereza maze wibaze hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ahubwo amategeko y'Uwiteka akaba ariyo yibwira ku manywa na nijoro uwazahora n'igiti cyatewe hafi y'amazi y'umugezi mu gihe cy'amapfa cyangwa cy'impeshyi ntabwo cyuma kuko gitewe hafi y'amazi y'umugezi rero uba mu bwisho bwisumba byose azahama mu gicucu cy'ishura byose ndabwira Uwiteka n'urubuhungiro bwanjye Imana yanjye niringira kukariza kurinda mugoyi n'ikigoyi cy'umugoyi iza kurinda mu irimbo rero urumva umuntu nkuwo kubaha Uwiteka nibwo bwenge kuva mu byaha niko kujijuka iyo umuntu iteka yubaha iyo umuntu yubaha Uwiteka akagira agira ubwenge iyo umuntu agendera mu nzira zigororotse agira ubwenge ariko iyo umuntu ari mu kigari ari muri kirabaye kirabaye buri irasenya kirabaye buri isenya urugo kirabaye iragambana kirabaye iteranya umugore n'umugabo kubera iki hari abubatse nabi bashako nabi ubaka nabi bagabo bati nawe ugenderamo sha ku mutima bakabishyira ku mutima ati naba nawe yaba nawe rwari rusenyutse so bene abo rero barahari inshuti mbi zirahari hari n'inshuti nziza nazo zirahari hari inshuti nziza hari n'inshuti mbi rero niyo mpamvu birivuga ngo ugendana nandi wicarana nandi mbese hahirwa umuntu udakurikiza imigambi y'ababi ugendana nande wicarana nande uhagarana nande uvugana nande uganira nande utekerezanya nande muri abo bantu rero bose ubugomba kumenya ninde muntu w'inshuti yanjye tugendana nuvuga ngo nugendana n'umujura uzaba umujura baza kubara kuri umujura waba wiba waba utiba nkawe ariko baza kubonamo umujura n'iperereza rizagufata kabiri ugendana n'umusambanyi baza kubara nk'umusambanyi waba usambana cyangwa udasambana ariko igikuru ni ukugendana nawe gatatu ugendana n'umusinzi waba usinda cyangwa udasinda bazavuga bati wawundi ugendana n'umusinzi waba n'umusinzi buriya nawe ni umusinzi nuvuga ngo inshuti ugira ibyo ikora nawe nibyo ukora umunywi w'itabi utanywa itabi birangira wanywa itabi cyangwa sinda nywa itabi nabaho ikindi nuvuga ngo icyo umuntu akunda gukora iyo akinjijemo mugenzi we iyo agendana n'umuntu utagikora birangira yagikoze kandi ngese mbizi kunda kugamba inziza bacumuga ari mu kinyarwanda nyine ngo ihene nziza nawe zide ngo ihene mbi ntawe zikahiyayo ihene nziza nawe zirikahiyayo ihene mbi nawe zirikahiyayo nuvuga ngo inyagazi cyangwa isekurume yaba mbi ariko iyayo ikaba itaratora iyo mico rero bivuze iki ugendana nandi wicana nandi uvugana nandi ukorana nandi ninde muganira ibyo byose rero ni ibintu bishingirwaho ni kimwe mu bishingirwaho kugira ngo bibe byoroshye kumenya umuntu wari we yego pastere kankubaze mu pastere ubana n'umugore kaza kumenya yuko mufite umwana utari uwawe kandi yakubwiye ko ari uwawe wabigenza ute wabyifata mute byatuma umusenya ubana n'umugore tuvuge nk'urugero ndamutse mbana n'umugore ariko ubu ntawe mfite ariko ubwo ni igihe runaka ubana n'umugore akaza afite umwana cyangwa ntawe afite oya ubana n'umugore akaza mukabyara umwana umwe babiri akaza nta mwana afite azanye gutya ahetse yego mukabyara umwana umwe babiri batatu bane uwa gatatu ukamenya ko yamutwise atari uwawe wabigenza ute wabyifata mute kandi warite warakoze inshingano z'umubyeyi nkano mwiyandikishijeho ujya kwa muganga guza ibigoma n'amaesime guza amaberiso byose byose nyine uke mu inshingano nk'umubyeyi isabwa byose wa kabiri avuka ari uwawe wa gatatu avutse atari uwawe wa gatatu uwa mbere wa kabiri wa gatatu ariko wa kane avutse atari uwawe wa kabiri ni uwawe wa gatatu si uwawe wa kane ni uwawe ukamenya yuko wa gatatu atari uwawe mufite wa kane ubwo se ahubwo icya mbere gihari ubibwirwa n'iki katari uwawe
wabibwirwa n'iki kataru wawe kuko icyambere wazanye umudamu aza nta mwana ahetse umwana awambira mu byari wawe kabira nasha nimushaka mu byari umwana umwe cyangwa babiri ubwirwa n'iki kataru wawe buriya burano ne barupe ufite so cyangwa nta uhari ari aracyariho buri uzi ko so ashaka kukwita umwana wanje niyo so Ruberi ari kutari umuhungu wiwe umubyeyi umubyeyi umugore wabyaye numenya se w'umwana buriya se w'umwana amenywa n'umugore wa mubyaye ni hame na nibyo ni hame none se icyambere ka tujye mu ba nko mu babashyigiranwe basezeranye musezeranye ivanga mutungo rusange muri wa mutungo rusange no musezeranye nisha nyashaka yabari n'imbeba yaje mu ivarisi yiwe iyo mbeba nayo mwayigabana nayo ni umutungo musangiye bwasangiye urabyumva hanyuma tuvuge nimba Claude najyaga mfata imyenda nkayitiza n'urugero harabona tizaga imyenda babasore inshuti zanjye sinzongera kubikora kubera ku cyambere nabikoraga nkanje ariko noneho haje uwo dusangiye ya makosa na costume buramba nyisangiye n'umudamu wabyumvise costume yanjye cyangwa costume yawe Ruberi igihe uzaba warongoye umudamu muzaba muyisangiye azaba yifiteho azaba afite ipantaro nawe azaba afite ikote nawe ufite ipantaro cyangwa afite ipantaro cyangwa ufite ikote kubera ni 50 kuri 50 nta kintu kiba kigomba gusohoka mu rugo umugore atabizi cyangwa umugabo atabizi yego no kugenda kazana umwana hanze nabyo murabisangiye 50 kuri 50 kumuzana akamubyara hanze mubana nabyo murabisangiye inde umugabo umugabo ahubwa mubyaye hanze umugore amuzanye nabyo byo mwasezeranye kamaze kumbwira umugabo aramutse aciye inyuma ubashakanye akajya kubyara umwana hanze babana n'umugore ahubwo ico gihe umugabo abasabanye ariko umugore akoze tekinika akajya hanze ku buryo umugabo atari bubimenye umugore agasaminda yandika zavuka umugore atavuze ngo natewe inda na kanaka cyangwa yimuteye atabisakuje birangira wiswe ngo Ruberi niyo saba papa w'umwana kuko umwana uvukiye mu rugo rw'umugore n'umugabo bisezerano uwo mwana n'urwo rugo nimushaka musezerane mutungo muhahano mwarasezeranye musezerane mutungo muhahano musezerane ivangura mutungo nuvango ivangura mutungo nuvango ivangura mutungo ni igihe umwe akora ibyo undi agakora ibye ariko mukaza guhuriza hamwe ibitungo rugo cyangwa bizishyura abana amashuri ariko ivanga mutungo rusange risesuye ikintu cyose kibaho cyose mwa mugisangiye umugore n'umugabo baragisangiye baba gisangiye cyane bikomeye bura reka ngo urugero urabona Platini na Alicia na Alicia n'indi Olivia Platini na n'umudamu we bivuga yuko umugore yatewe inda n'umuti n'undi mutipe witwa Olivier nyuma Platini abenguka Olivier nyine urumva bararya urumva yaramuryaga Platini yaramuryaga na Olivier akamurya ariko noneho amakuru nakirengo Olivier yabuze ubushobozi abwira Olivier ko nta bushobozi afite bwo kutunga umugore noneho kubura bwa bushobozi Platini we yarafite umunyu we yarafite umunyu n'isukari bituma noneho ubwo mvuga umunyu n'isukari yarafite ku ikofi yarafite ku ikofi bituma noneho Platini ashingiranwa na Olivier Olivier yaratwite inda niko bivugwa twe ntabwo tubizi ariko none icyo mvuga ni iki uyu mwana wavukiye kwa Platini mu mategeko mu rwego rw'amategeko ni wa Platini kije nacyumvise
Platini niyo yaba afite inzu z'umujyi wa Kigali zose zitwa ko ari umudugudu wa Platini. Olivier mu turere dutatu twa tugize umujyi wa Kigali. Umwe atwara kamwe igicunda kandi kamwe n'igice. Mu maza tugize. Wabyumvise? Icyo bitivanga mutungo rusange ni ikintu kitavu ni ikintu gikomeye cyane. Rero bivuze iki? Kuba umwana yavukira mu rugo ntabwo ari ikibazo. Ikibazo ni uwagiye kugikorera hanze. Icyaha Imana ikibara ku wagikoreye hanze, ariko Imana ntikibara ku mwana wavutse. Yego. Nuko gahunda zazimeze. Nuko zimeze. Cyane bikomeye. So urumva Platini na Olivier bose barasambanaga. Na Olivier bose barasambanaga. Bamusambanyaga bose. Wabyumvise? Rero bivuze iki? Uyu munsi numvise ngo habayeho ngo kujya gupimisha ADN amaraso y'umwana kuri Platini na Olivier. Je nibwira ko ibyo by'amaraso ntabwo nabishingira hari gihewe. Nitegeko ntiryabishingiraho. Uyu munsi itegeko ryembewe ni rivuga ko Platini afite umugore n'umwana. Niryo tegeko ryembewe. Mwirangamimerere. Ibyo bikurwaho ni iki rero? Keretse Platini ku giti cye. Abitangiye ikirego mu rukiko. Akagaragaza ko umwana atari uwiwe. Akagaragaza ko ADN. Ariko yabigaragaje. Ibyo ngibyo yenda bifite uruhengekerezo. Ariko ku rwange ruhande siko nabishyigikira. Nabishyigikira. Cyane. Nikuvuga ngo Platini we n'ibyago by'uko yari afite umukobwa agira ukuntu yigenza n'undi nawe akagira ukuntu. Urumva bose bamuhuriyeho ari babiri. Muri babiri rero bose njye nibwira ko umugore yakaba yamenya uwamukunze akamutetura akamukura iwabo igihe yari atwite. Platini niwe wo gushimirwa. Naho undi wamubwiye ngo nta bushobozi mfite, ubwo bushobozi atagize rero ntabwo yaragize icyo ntabwo yarafite icyo gihe. Ariko ngo ni mabuzi agomba kwita ku mwana aho. Mbo ibyo ngibyo ni rushenye. Ubwo ni rushenye abashaka gusenya urugo. Ko atabivuze mbere yuko se umukobwa ajya gushaka akaba bivuga ubu ngubu. Ni ukubera iki? Urumva? Ubwo ni rushenye. Rero niba atari rushenye nibwira yuko uwo ngo ahubwo ashobora gusenya urugo. Ahubwo bazacunge neza no mu gihe Platini yaba adahari uwo yaza akinjira. Aramutse akiri kumwe na Olivier neza babyumvana neza kimwe. So urumva uwo yaza agateramo. Bose ni abasambanyi barasambanaga. Usibye imbabazi z'Imana gusa zahaba. Ariko urumva kandi Olivier niwe wenyine ufite urufunguzo ruvuga ngo umwana ni wa Platini. Niwe wanyitayeho kwa muganga. Niwe wa isombi. Niwe waguze ibinono bijya mu isombi. Niwe wakoze buri kimwe cyose. So urumva rero kwa muganga niwe wishyuye buri kimwe cyose. Niwe wareze umwana, niwe umwana yanditse umwirangamimerere. Kandi bwira ko kugeza uyu munsi wa none umwana ari umwirangamimerere. Umwana asigaye yandikirwa kwa muganga akivuka cyane. Wabyumvise rero nuko bimeze. Yego. Amaherezo sakaba yahubwo. Amaherezo kereka Platini abitangiye ikirego akihakana umwana. Yihakanye umwana akagaragaza amaraso uko yabigaragaje kwa muganga. Urukiko rufite uko rwabitegeka, ariko niyo rwabitegeka ku umwana ajya kuri se isumwemera. Ntabwo bikura uko yagabana 50 kuri 50 n'umugore we. Yego. Nana sanga se ariko umugore n'umugabo bakagabana cyane bikomeye. Ariko binaza niko binaza nuko bite nuko byubakitse. Yego. Ivangamutungo ni ivangamutungo. Gusezerana ntabwo ari ibintu bipfa kuzamura ikiganza ugasezerana. Ntabwo ari ibintu bikirirwaho. Ni ibintu bitekerezwaho. Ukavuga uti kama mbaye ngiye kuzamura ikiganza. Yego.
Ana wanyi ngo harukuntu yajaga yigenza nabonye akana ko mu Burundi kavuga kati yaragize amuhotera yanga kwemera umwana. Naramza kumwemera sinzi kabisa. Harukuntu basanzwe yigenza. Uwo mwana bazamuzani hano aza ibyo azaza bivugire mu Rwanda. Aho Platina tuye hari inzego hari ribu hari hari inzego zishinzwe kurengera abana. Hari inzego zishinzwe kurwanya ihohoterwa ry'abagore. Ibyo byose rero urumva ko nibwira yuko nawe ubwo niba bifite ibimenyetso nibwira ko nawe nta umwana ntabwo yabura uburenganzira bwiwe. Yego. Kuzabite wagira umwana watewe na Platine kujya muri Libo. Umwana watewe na Platine kujya muri Libo akavuga kuti yanteye ndanze none yarayihakanye. Libo ntabwo ariyo itanga igisubizo cy'uko umugabo yihakanye umwana cyangwa cy'uko umwana ari uwe cyangwa cy'uko umwana ari uwe ntabwo Libo ari itanga icyo gisubizo. Rega ibintu byose abantu bagafate ngo Libo ntabwo ibintu byose ari Libo gusa. Hari ibindi hari izindi nzego zikemura ibibazo nk'ibyo icyo bitirangamimerere. Hari irangamimerere mu murenge Platina barizwamo. Ubwo umukobwa yajyayo kwa etat civile w'uwo murenge na executive w'umurenge bakaba bahamagara Platini bati hari umuntu hano ibintu nk'ibyo cyangwa se yanajya mu munuze muri haguruka ni kigo nacyo kigenga gishinzwe kurengera abagore n'abana. So aho hose rero bagira icyo bakora bahagurukira Platini. Ariko ntiwandike ngo noneho ngo abagore bahagurukiye Platini. Ntumbyandike. Ibyo nibwandike pastor. So ngayo nguko rero. Nubwo twaganiriye ariko ntandika ati turashaka. Fa kwandika ibyo navuze ntiwandike ibyo ntavuze. Nabyo ntabwo nadandika ze bakabire bari ikibazo. Wandika ibyo navuze. Uburenganzira bw'umwana bugomba kubahirizwa kandi ntabwo nanone kwa Platine n'umugore we ntabwo umwana yaba victime w'ibibazo bya Platine n'umugore we gusa nanone umugore nawe hari aho nigeze numva yakoze agashya katari keza aho yahamagaye Platine ngo barabibye ngo baracucuye ngo nta kintu kiba gihari. Platine yatse imodoka y'urukango niba yarari kwari yakuru ngo yatse imodoka yiruka ageze mu rugo ngo asanga ibintu byose n'ibizima birahari n'ibitaraga. Umuzamu ngo aramubwira umukozi ngo aramubwira ati yakubeshye mabuja. Nyirabuja ati we wa mukozi we bitebya atari ko mabuja uragira ngo nange nzagushyire ku Karubanda ibigabo byazaga hano byose umugabo ari hanze. So urumva rero izo ni inkuru tubona kuri iyo mihanda. Ariyana nari yakuru ariko ni mwiza ari yakuru ni mwiza se ase ari mubi. Atuye tubwizanye ukuri wisize wambaye neza akisiga agaragara neza nabyo tujye tubyubaha. Uriya mukobwa nawe uriya si wa wundi wagabiye inka honorable Bamporiki yamusenye simbwiye se ngo haruko bajyaga ngo gahunda technique abantu bavuga ibyabo ntabwo akishinga ibyo abantu bavuga byinshi ari yakuru wazamuterese ari kufite fiance ni kwambwiye utagira gute si byo byiza se hubwo ugize amahirwe akakwemera cyangwa ukamukemerana amata yababyaye amavuta sakindi yabibyaye ikindi yazabibyara ikindi mfiteho twemerana nta wundi nshaka ari yakuru bibaye byagize watakara ndamwemera ari yakuru ndamwemera kuburyo mwagira ukuntu mwigenza ariko hari ukuntu wahuza ikiganza cyanjye n'ikiwe nigeze kwicera pasi wa impanuro yigeze kumbaza ngo mu bastare kazi nemera ngo nkunda mbona ni bandi ndabwira mbona ba Shadibu mbona ba Gatarina abantu ziba ba Mama Sava mbona ba Asia asi ntihari n'uwo njya mbona Asia mutoni witwa Gatarina muri filime
ngoramukunda se nti rwose ndamukura none se ndamwanga byara trend uziko byamaze kwezi kose mu binyamakuru ari byo birimo aya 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 nawe rero ntunkoreho ti noneho ti ari akuru na pastor Claude babaye umwe ibaze nawe babye ndinago ndi ubyandike eh nabyo ndi ubwandike niatari niatari abanyamakuru mugira udushya twanyu eh Karame. Katumeza twiganirire. Hari mw'abantu nyine dukora yego ndabizi. Hari mw'abantu bakora bino batazi ingaruka zabyo. Ugasanga abana bacu ndetse n'umuryango nyarwanda ugiye kwangirika muri rusange kuko ahatari umuryango mwiza igihugu na kiba kibi. Ahatari abana beza igihugu kirangirika kandi abana beza baturuka mu muryango mwiza ntabwo umuryango wapfuye ngo ugire abana bazima. Na akenshi ntabwo bikunda gushoboka cyeke umwana amaze gukura nyina akicagura cyakihitiramo ingaruka abantu bajya baduteza uhereye kuri wowe ku giti cyawe nizi ingaruka abantu baduteza ni nyinshi dukora ibintu twishimye twa abantu abantu bakora ubukwe bishimye barambagiza bishimye ariko nyuma yaho ingaruka zikaba mbi bagasenyerwa n'abagenzi babo ibyo byose rero ginasaba abantu ko babireka babivamo abantu bakubaha abagenzi babo bagakunda abagenzi babo udakunda ntazi imana kuko imana ari urukundo niyo mpamvu imana yatanze umwana wayo kugira ngo Yesu Kristo kugira ngo dupfire ku musaraba kugira ngo twese tube umuntu umwe dukundane ntabwo rero byaba byiza ko umuntu asenyera mugenzi we icyo udashaka abandi bagukora ntukagikorera abandi nibwira haba mu Rwanda haba no ku isi yose muri rusange badukurikirana dukwiye kwishimira ibyiza by'abagenzi bacu kuko iyo bukeye natwe bitugeraho kandi bikaba byanezeza imitima yacu niko mbyumva kandi niko mbitekereza yego iyo tuganire ku ibintu buri gihe mbona nagize agahinda desi agahinda ni kabura kandi ibyo duhura nabyo ni byinshi ibitubabaza ni byinshi ariko muri byose tunezezwa n'ijambo rya Kristo kuko ari na jambo Imana ivuga ngo rihere magambo y'abantu arahera amasezerano y'abantu arahera murashobora kugusezeranyiriza ikintu rwose ariko neza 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 pe akakwizeza ikintu gikazi ugategereza amaso mu kirere ariko iriya iyera iyera yo mwijuru iyivuze mwana wanje nzaguha umugisha nzakurinda nzagukomeza nzabana nawe nzagena nawe nzakubakira urugo rw'umugisha nzagukiza ibintu byose nzakwamamaza nzagira gute ibyo byose nta deni nari mu Imana ibusigaramo yego yego bare kure nta kibazo ubona biye ndayi no nta kibazo twasoza yego murakoze Imana bashyigikira ah urakoze cyane kadusengera abantu b'Imana utaha kira kintu bavuze ngo ndaza kugikatamo niba nza kugirishyamo niba nza kugikugumishamo ngo numugore ngo mbana ngo so kwizerwa nibire nibivuga se yaje ndurebe nabandi basaza iryo jambo zari babaze bazari kubwira numugore wo mu buto bwawe tunugaruka nzabikubwira ibyo mbigize amatsi mbyine nka bushyizemo kugira ngo umenye ko byanditse muri Bibiliya hari ibintu byinshi abantu baba bazi ko bitari muri Bibiliya ariko fendo fe biri muri Bibiliya aka dosos sawa aka dusenyima uwera wa Isiraheli Imana ikomeye ugira neza bugacya ukira turagushimiye kugira neza kwawe tugushimiye ijambo ryawe rikomeye tugushimiye uburyo uri mwiza kandi warukiranuka kuko ari nta rindi zina twahaye mu isi no mu ijuru ryo gukirizwa muri tsi rya Yesu Kristo w'i Nazareti ngwino uganze kandi utegeke urinde buri muntu wese isi yose igihugu cy'u Rwanda n'ibikikije u Rwanda byose tubisabiye umugisha dusabiye umugisha igihugu cya Kongo mu izina rya Yesu umutekano uri kuboneke muri izo mbibi z'igihugu cy'u Rwanda dusabiye umugisha data twese igihugu cya Sudani igihugu cyo muri Ukraine n'Uburusiya hose muri Norvege hose mu izina rya Yesu imbaraga zawe igikundo cyawe reka gikomeze kubana natwe ganza kandi utegeke dusabiye umugisha uyu wese udukurikirana
kuri kinyamakuru cya Baraka TV abafite ibibazo reka data twese bahumurizwe nawe intambara rwose aho ziherereye hose reka zitsindwe nawe mwabi imana haboneka amahoro abantu bawe bararushye muri iki gihe cyanone abantu bakeneye ubutabazi bwawe abantu niba batabara ariko ubutabazi bwaho bwageze ibintu bidashoboka byose birashoboka dutwikirize amoya yawe dutwikirize ijambo ryawe rire hejuru ibintu byose ko tuzi ukuri hejuru ibintu byose urakoze gitare kizima gitandara kizima sambitarumba giti kinganza marumbu turakwishingikirijeho kuri byose shoye byose ubane natwe uturinde kandi udukomeze ibyo ukunda n'ibyo ushimye byatuma tubana nawe ganza uturinde muri gahunda zose zishoboka witwa ndio kandi uzahora hiteka ryose mwami imana ijambo ryawe ni ryo kuri kandi data twese utweresha ukuri ijambo ryawe ni ryo kuri urakoze kubyumva no kubikora byose ukushaka ngo kuri imana mu izina rya Yesu Kristo umucunguzi wacu dutsenze twizeye amena amena telefone 0782 51597 umwami imana bahu mugisha mbabwire ngo shalom shalom nakagaruka amahoro y'imana bari namwe mwese amena amena murakoze cyane imana ibahe mugisha ehe mugisha nabari badukuritse bihugu bitandukanye mwami dukurikiye muhereremo imana ibaheza gire cyane baze gukora subscribe.